country director of Action Aid and Partners, representative of European Union, distinguished guests from government and non-government organizations, dear participants, twishimiye kuba turi kumwe muri iki gikorwa gikomeye bagiye basobanura bose bagiye batubwira impamvu turi aha ngaha ko hari umushinga wo kongera ubushobozi civil society ukaba urimo gusoza ariko nkuko babivuze ntabwo turimo gusoza ahubwo ni intangiriro y'ibikorwa byinshi kubera ko ntabwo dusoza ubufatanye dufitanye n'imiryango itari ya leta ndetse n'abandi bafatanyabikorwa tuba dufatanyije niyo mpamvu ni byiza ko babisobanuye ko ni intangiriro y'ibikorwa duhereye ku byavuye ku byagaragajwe n'uyu mushinga tukaba rero twishimiye kuba twatumiwe muri iki gikorwa gikomeye cyateguwe na Action Aid Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi by'umwihariko tukaba twishimira ubufatanye tugirana n'imiryango itari ya leta cyane cyane mu gukemura ibibazo abahinzi n'aborozi bacu bahura nabo nabyo cyane cyane ibibazo bikunda kugira ingaruka zinyuranye cyane ku bintegege barimo cyane cyane abagore urubyiruko ndetse n'abantu bafite ubutaka butoya nubwo bwose ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda muzi ko bugira challenges byinshi cyangwa se ibibazo byinshi twishimira kugeza ubu ngubu intambwe tumaze gutera kuko nkuko mubizi igihugu cyacu gifite gahunda yo kuva mu bihugu bikennye kikaba igihugu gifite ubukungu bwihagazeho kandi ubuhinzi n'ubworozi ni imwe mu nkingi mwamba zizatuma igihugu cyacu kigera kuri iyo ntego cyihaye twemera kandi ko bizashoboka kubera ko ufashe imibare dufite nuko hagati y'ibihumbi 2026 ubu u Rwanda rwagiye bwiyongera ku muvuduko ugeze kuri 79% kandi tukaba tuzi ko ubuhinzi n'ubworozi ari byo byagizemo uruhare rukomeye dufashe ingero nuko imibare itwereka ko mu mwaka ushize ubuhinzi bw'ibyoherezwa mu mahanga bwinjije mu Rwanda miliyoni 5,356 n'igice z'amafaranga z'amadolari ya Amerika ikindi ni uko tuzi ko ubuhinzi n'ubworozi bukoresha abantu bageze kuri 58% by'abanyarwanda bashobora gukora ntabwo ari abanyarwanda bose abashobora gukora byibura 58% bakora ku buryo butaziguye ubuhinzi ikindi twavuga aha ngaha ni uko Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi muri iyi minsi nk'uko umwe mu bavuze yabigarutseho twashyizeho navuga uburyo cyangwa se twavuguruye politike ndetse n'ingamba zigamije kuvugurura ubuhinzi muri 2018 ndetse dushyiraho gahunda yo kubishyira mu bikorwa ariyo PSTF bavuze bababwira tukaba twishimira uyu munsi ko kimwe mu bikorwa byateguwe harimo kugaragaza ku mugaragaro navuga iyo gahunda yashyizwe mu nyandiko yoroshye ishobora kumvwa na buri wese uzi gusoma no kwandika wa muri iki gihugu ndetse bikaba byakorohera n'abatazi gusoma no kwandika kuba babisobanurirwa kandi ibyo bisobanuro bikaba byatangwa n'uwo ari we wese uzi gusoma no kwandika muri iki gihugu ibi ni ibintu twishimira cyane kandi iyo gahunda tukaba twarayikoze dushingiye ku bitekerezo byavuye kuri benshi muri mwe tukaba by'umwihariko imiryango itegamiye kuri leta yaragiye ibigiramo uruhare
imiryango ihagarariye abahinzi n'ubworozi yagiye bigiramo uruhare n'izindi nzego ndetse ikaba inashingiye no ku cyerekezo u Rwanda rwihaye cyuganisha nyine igihugu ku gihugu gifite ubukungu bwihagazeho. Ibi byose turi kuvuga twagezeho ibyagaragajwe n'abagarariye Action Aid by'uburyo imiryango itegamiye kuri leta imiryango itari ya leta ndetse n'abandi bafatanyabikorwa bagira uruhare muri politiki z'ubuhinzi n'ubworozi ntabwo byari kugerwaho tudafatanyije twese abafatanyabikorwa baba imiryango mpuzamahanga ndetse n'imiryango ikorera hano mu gihugu nka Action Aid kuko tuzi ko yabigizemo uruhare rukomeye tukaba ndetse tunayishimira tukaba tunizera ko dushingiye ku buyobozi bwiza bufite nk'igihugu ibyo twategereje kugeraho nubwo bwose tuzi ko ikomeye kuko twashyize navuga intego zacu ku kigero twifuza ko umunyarwanda akwiriye kugeraho kugira ngo abe koko afite ubukungu bwihagazeho tuzi neza ko dukomeza gufatanya tuzabigeraho uyu mushinga rero usoza icyiciro kimwe niko navuga uyu munsi turashima uruhare wagize muri byose twagiye tugeraho tugashimira abafatanyabikorwa bacu tugashimira abantu bose bagize n'uruhare kugira ngo uyu munsi tube duteraniye ahangaha Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi irabizeza kuzakomeza ubufatanye Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi kandi irabizeza kutazasubira inyuma mu guha uruhare abahagarariye abahinzi n'aborozi mu guha uruhare ababavugira kugira ngo bakomeze bagire koko babe inkingi mwamba yo guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi twishimiye rero ubwo bufatanye tukanifuza ko bukomeza kwiyongera haba mu kunoza politiki ariko bikanarushaho mu gushyira mu bikorwa ibiri muri izo politiki cyane cyane nshingiye no ku ijambo wabanjije yavuze aho yavuze ko iyo tuvuze ibibazo gusa bikaba birebire hari igihe by'ubwabyo bihinduka cyangwa se ubivuga ubwe ahinduka ikibazo turifuza natwe ko ubuhinzi bwava mu mpapuro bwava mu biro bukaba koko ubuhinzi bw'abahinzi bikaba ubworozi bw'aborozi kandi bo ubwabo akaba ari bo babigiramo uruhare nyakubahwa muhagarariye inzego zinyuranye turi kumwe ahangaha nyakubahwa muyobozi wa Action Aid namwe bashyitsi mwese muteraniye hano tuboneyeho mu izina rya nyakubahwa Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi kubifuriza inama nziza ndetse n'imyanzuro igeza ubuhinzi n'ubworozi bwacu ku yindi ntambwe mu iterambere murakoze.